Iki ni ikiganiro Menya N'ibi, mukaba mukigezwaho nanjye Blaze. Ndagushishikariza wowe muntu mushyashya kuri ino channel ya Shine TV, kora subscribe maze buri post dutaye hanze cyangwa se video ujye uba mu ba mbere bayibona ndetse banayisharinga. Hari abantu bize ibinyacumi by'imyaka batazi ko interineti izabyara akazi gahemba neza kurusha ba bantu bize ibinyacumi by'imyaka, urugero nk'abaganga, abadogiteri bakomeye cyane, abarimu, abayobozi bo mu nzego zose. Wakwibaza uti ibyo mvuga bishobora kuba atari byo. Muri iki kinyejana cya 21 turimo, umuntu uhembwa amafaranga menshi cyane cyangwa se umukire kuri ino si ni umuntu wamenye interineti, akamenya kuyikoresha ndetse akayibyaza n'umusaruro. Reka dufate urugero rwa hano mu Rwanda. Mu Rwanda uzasure YouTube, usure ama channel menshi, uzabona abantu batunzwe n'uburyo bwo gutangaza amakuru y'ibigezweho, kwa uploadinga videwo zabo, maze ba barimu, b'abaganga, b'abayobozi bo mu nzego zose bagashishikazwa no kuza kuzireba, maze ba bantu bibereye mu rugo batunzwe no kwiyauploadingira videwo, bajya guhiga videwo, bikabatunga, ubuzima bwabo bukaba ari bwiza. Nawe byakubaho aka kanya uramutse ufunguye YouTube channel yawe, ukuzuza subscribe 1000 ndetse na watch time 4000, watangira guhembwa. Wakibaza uti ushobora kuzibona gute? Kuzibona ntabwo biba byoroshye, ni ibintu biba bigoye, ariko aka kanya ufite système ishobora kuguha subscribe 1000 na watch time 4000 cyangwa n'izindi zose ushaka, maze ugatangira gukorera amafaranga. Ibi ngibi ni ibya nyabyo, birakora kandi birizewe 100%, kuko reba nk'iyi channel ufite wenda uri kureberaho ino videwo, urebe igihe nayikoreye cyangwa se igihe nayiremeye. Nayiremye ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatatu. Urumva ko urebe na subscribe ifite, ni ibintu byihuta cyane kandi biri fastly. Niba ubishaka wambwira nkaguha nawe, maze ugatangira gukorera amafaranga. Cyangwa se ushaka kugura channel, YouTube channel yakoze cyangwa se yatangiye guhembwa, ndahari kugira ngo ngufashe. I'm here to support you. Nyandikira kuri izi nomero 0784919105, maze dukore umuti nawe utangire gukorera amafaranga. Mbaye mbashimiye, yari Blaze kuri Shine TV. Muntu niba wagejeje aha ino kiganiro, kora subscribe maze n'izindi video zose dushyize hanze ujye uba mu wa mbere bazibona. Thank you so much, I love you too.